Ngiye kwirirwa ku bantu bose bakurikiye Ibra Empire, Ibra 250, Ibra Promoter, Ibra Empire Blessing, never give up and hashtag igihe cyane. Nje ndabakunda cyane man, meze bo. Wenda tuganira gakeya. Kera nzi gukina umupira. Nkaba ndi umufana ukomeye. Ari ugukomera no kudakomera. Ndi umufana ukomeye wa Les Paul aka Gikundiro. Njyewe kera riga primaire nari nzi gucenga cyane, arabacenze ndongera ndabacenga nkubita icy'umutwe kiranga, nkubita icy'umugongo wapi. Ubwo mpita njya gusura umukobwa twari inshuti yanjye, ndagenda ndamusetsa turaganira, filimi irarangiye. Murakoze cyane. Turetse gutebya, njyewe nkunda gutebya cyane, nkunda gutebya, nkunda kuganira, nkunda everything you need, everything you never, whenever give up for this. Njyewe njyewe kera nari agapeti nyine, nari n'akaduwe gatoya, nta n'amezi menshi nari mfite, ariko iminsi igenda ihita, iminsi igenda imenyera, ubuzima bukagenda bwenderera. Sinzi murimo kubyumva. Ubuzima ni gatebe gatoki. Ejo bundi uba uri umukire, ejo bundi ukaba umukene. Ibyo bintu muba mubizi. Aho umupangayi handukanye n'amazu. Man, niyo mpamvu mubona narasaze nkunda beti byatanga. Beti ni hano kubita uruparo runini rufite amakipe 50. Kazaho tuvere miri. Urumva? Rero Imana igiye kuguha ibicisha mu nzira nyinshi. Muranyumva neza? Ibicisha mu nzira nyinshi. Kandi Imana ntabwo ubwo igira namba. Kera nsenga nanditse ko Imana tuyara mu ijuru gutyo. Biba bigoye kuko ngiye ukuntu mbyumva. Kate yari afite 12, njye mfite 9. Mubyumve neza kuko life ibitandukanye. Sinzi burimo kubyumva cyangwa ndimo kuntega amatwi. Murabona sida umuhungu, ntabwo mfite amafaranga, ibi n'ubu bwarunganye. Ntabwo meruka kubwogoshesha kubera iki ubukene man. Ariko hagize umuntu ndemera niyo yangu $2 ntaribi pe, nta mutima mubi rwose. Tubazi cyangwa tukagendera. Life is short bro. Kuko ndabyibuka kera cyane, kera nka 2003 nari ndi umwana muto cyane. Twari dutuye Kinshasa DRC. Keti nyine sa tiketi zimuramuzi. Twari duturanye urwo ku rundi. Ese se wabonye ko Imana amuhindurira amateka. Rero nawe ni wihebe cyangwa urakare. Kurakara nta kintu bivuze. Kurakara
navuga ngo iki fashe imara rimwe gukuba rimwe ni kangahe ni kabiri oya igo rimwe gukuba rimwe ni kangahe ni kabiri kabiri gukuba kabiri ni kane mubimenye neza gatatu gukuba kane ni 12 icyenda gukuba icyenda mirongo inani na rimwe kuko biba bigoye kandi biranatuvana cyane kugira ngo tugere aho tugeze aho hangaha ndabizi satani yaba yaradutanze ibitambo byinshi ariko imana dusenga imana ya Zarafati imana wo ku musozi wa Zarafati Holy Church unyikesha ubuzima bwacu cyane ndagapingayi naziki imana irakora kandi iby'Imana birakora shaka kumara gukesha ukamara mu kabari kamara ndi mu bikobwa ariko life is not change, life is not camp, is everything today of everything. If we supporting God, you will get a blessing. If we the declaration is declaration that is the way the Bratani is come to the Manamatan. Pupana tekne machan is it clicking of Kench? No. Never chicken in chicken in town. It is not good. If we check in talking town, it can when it loss. I know I telephone 3K and 40K annually. Bubandama in Benny will be in today. Don't clear, don't pray of life. Ntugakine n'ubuzima sibyo so afite imani umuntu uzangotsora azangosore neza don't pray of life ntugakine n'ubuzima ndabyibuka mani it's okay mani narindi umustari birenze nakimana nyubahiro pe sindi ikigwari ngo don't pray of life umuntu uzangosora neza gapeti even if don't clear is not clear. Take so much. Mwakoze kunenga amatwi, mwakoze kubana nanjye, mwakoze kuma buri kimwe cyose. Ubuzima bugoye iyo umuntu kubona amafaranga 1000 hano mu Rwanda shabiragoye. N'abantu benshi batunze ku munsi ukayinjiza wapi? Kuko imikorere biragoye gukora sinzi ko wena nabivuga. Ubukene burahari, ubukene mu rubyiruko. Man, abantu badafite akazi babigoye n'abagerageje gukora business barahomba pe kubera imisoro kubera everything you need. Rero kuki why to produce everything, to closing everything? That is why of God. Just simbyumva neza no kubyakira babingoye no kubivuga zirimo kubivuga urimo gukina umupira yawe makungu ikigori man ibi ball nimo kuvuga na sanse bifite nimo kwishakira ya minota 10 kugira ngo nze gura amasaha kuri YouTube rero uvuga ati Ibra n'umusozi Bribe narimo kuvuga no, this is business man. Ari abantu batunzwe n'akanywa, ari abantu batunze n'iki n'indazi gatungwa n'iki nanjye nungwa no kuvuga niyo navuga ibiterekeranye cyo mpfa ko mba nihaye intego nkavuga ati ibintu ngiye kuvuga ngiye kumara iminota 10 cyangwa 15 ndimo kuvuga urumva none ngabipostinga kuri YouTube none ngabikurikirana shaka utwo tu views mukatuma kaba monetize ban sibyo ngatangira kuyarya rero ntuzavuga ngati Ibra kibina barimo kuvuga ngo nibire ntago byerekeranye ntago ndabizi neza ko biterekeranye ndabizi neza nuko nta n'ikintu nateguye
ukuza kuri kamera nkavuga ya minota yagira ngo ba ngakupa. Rero hari umuntu uzabona ino video wenda naragafashe cyangwa ndi umuntu w'umuherwe, aha niho hitwa kwihiringa man. Umuntu arihiringa bro birenze. So mwakoze cyane, mwakoze buri kimwe cyose, nubwo wenda muri twese cyangwa muri bamwe bavuga ngo cya Ibra ngo cyaturutse hehe, ngo rwa Ibra ngo rwagafashe ngo rukora ku iki bihorere. Nawe igihe cyawe nikigera Imana izagufungurira. Cyambere n'ukwizera n'ukwiragira, ugatanga n'amaturo ukajya no gusenga. Wakino nanjye ndasenga, nafata umunsi wose ngahera saa 3 z'amanywa nigeze saa moya saa nimugoroba cyangwa saa 8 n'igice, ngatega n'ibimoto n'ibimodoka n'ibigare, cyangwa njya gusenga Imana sirimbe tuganire. Nawe herwa mu kabari gusa. Iby'Imana ikora biratangaje, nta n'uwabibona uko biri, ariko bari muzi ko nasenga. Wapisha njye ndisengera Imana. Njye ndi umwana wo mu batambyi, ndi umwana mani mu batambyi, umwana nubwo bamwe bavuga ngo ndi umusilamu, urwaye Ibra n'urusilamu, nitwa Buramu mwa bintu. It's okay karagaciyemo, kandi nabyiza kuganira, nabyiza kuvuga. N'ubwa mbere nirekwe kuri kamera, nanjye ndimo kwifata ino kamera do, ko harimo ibintu bya depunashe, ariko iby'Imana ikora biratangaje, nta n'uwabibona uko biri, ariko ningo nzahora nkuririmba, vuga ineza yawe Mana yacu, tuzahora tugushima, tuvuga ineza yawe Mwami Mana, tugushima, tuzahora tugushima, tuvuga ineza. Njye kuntu njye mbibona bigoye kubona imikorere, kuvuga, kugira iki, ni ukuri wallahi kubona amafaranga inaha biragoye. Kugira ngo umuntu aguhe 5,000 cyangwa 10 cyangwa ukora ikiraka biragoye. Na business wakora inaha bagusoresha amafaranga menshi cyane, usanga bigoye nyine tu. Ariko iby'Imana ikora biratangaje, nta n'uwabibona uko biri, ariko umutima iby'Imana ikora biradutangaza. Guys, nzahora bigitagaza, Yesu umwami wakoze, ndi kumwe nabo mu ijuru, imbere yawe nzakagendana, agakiza k'Imana we nzakagendana, agakiza k'Imana we nzakagendana, agakiza k'Imana we nzakagendana. Muraje muvuga ati rwa Ibra rwarasaze, ndimo kwikorera amafaranga none murimo kuvuga. Njye mani ntunzwe n'umuntu wa bro kuvuga. Nzahora
ndagatama ka Yesu ndanezerewe cyane mfite umungeri mwiza arankunda nkanyurwa ndagatama ka Yesu ndanezerewe cyane mfite umungeri mwiza arankunda nkanyurwa mbega urukundo rw'Imana yacu nawandoru usumba izuba n'ikuzimu gerayo nabo mw'isi. Alleluia. Guys. Danane. Nzaririmba igitangaza cy'Umwami Yesu yakoze ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere y'ayanete nzaririmba igitangaza Yesu Umwami yakoze ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere y'ayanete. Ngiye kurumva mbyumva cyangwa mbibona ubuzima bugoye kuko Keti yari afite 12 njye nari afite 15 kandi hari hasigaye iminota mikeya ndi kumwe na cya gikobwa cyo kwa Colonel. Byari bigoye kuko we yari gukora mbere njye nkakora nyuma kuko twese twarushanwaga 5 ariko ikibazo cyabaye ni kimwe, habayemo ikibazo cya EMT man baratwibye byatari. So nzaririmba igitangaza Yesu Umwami yakoze ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere nzahora nkuririmba vuga ineza yawe Mwami Mana nani nene tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe Mwami Mana nane tuzahora tugushima tuvuga ineza yawe Mwami Mana. Guys, Data twese mu ijuru, Mana ishobora byose, Mana uhindura amateka, Mana nivuguruzwe, Mana ishobora byose, tweretse umusozi wawe Mwana. Ndakwinginze gira icyo ukora ku buzima bwanjye, gira icyo watura ku buzima bwanjye Mwana. Nkeneye kumindura amateka, nkeneye kubona process nyinshi, nkabona visa card, credit card, Mana nkajya kwiga no kuba muri Amerika. Data ndakwinginze, Data nkweretse betting Mana, nkona amapara gashya Data, ariko ubu ngubu nyatura ijambo ununga inkoni uvuga ati muhungu wanjye jya imbere nanjye njye inyuma yawe, jya imbere ujya imbere nanjye njye inyuma yawe, mwomeke dukubitane twirukanka dutsinda amafaranga menshi, ngura inzu nziza muri Kigali, ngura urumodoka rwiza muri Kigali, nanatembere hanze ngenda mama ndege yose akomeye cyane. Tuzahora tugushima tuvuga ineza yawe Mwami Mana, tuzahora tugushima tuvuga ineza yawe Mwami Mana nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana guys mumeze mute? Rizera ko bari muri studio mwese muri fire. Nzaririmba igitangaza Yesu Umwami yakoze ndi kumwe umva mubwire ubu ngubu wagiye gushya iyo kwende zaba ni kuri batch ND duhita dutwika kuri Fine FM none tutatwike indirimbo yose muzashaka turi kumwe
hashye 5/5 bari kumwe na Ibra Empire, Ibra 250. Imana ibaha umugisha, sibyo? Ubuzima bwari bugoye, ibintu byari bigoye man. Life is not change, life is not crazy, life is not bread of cat, sibyo? Babura baba, umva mbabwire muceceke, this is my ear. Yes, muranyumva neza? Uyu mwaka n'uwanjye, uyu mwaka tugomba gukora. Thank you so much, murakoze cyane man. Nje kubyakira mu mutima wanjye byananiye, sibyo? Byananiye kuko guys sizirimo mu kubyumva kubyakira icyo gitangaza. La cheka atari Ibra Empire. Ibra Empire ni kirara, Ibra promoter. From zero to hero. Imana igukura kuri 0 ku ijana kakugira 100%, sibyo? Igishoro cya mbere mu buzima ni ukubuhumeka. Ibindi bavuga ngo iki n'iki. Okay. 0 c'est tout. Mwakoze kundebera video, mwakoze mwese, ndabakunda. Agakiza k'Imana we nzakagendana, agakiza k'Imana we nzakagendana, agakiza k'Imana we nzakagendana. Ciao ciao. Mwakoze cyane. Ushaka kumvugisha aca mu gikari mwene mbere yanjye tubatwike hashye imyaka 5/5 man. Ndabakunda cyane, ndabakunda bitavugwa. Murakoze cyane, n'ayandi magambo ndi burenzo.